Ufite ubwoba nyine. Numva mfite ubwoba. Tugende mu cyumba. Sinshaka kukwita chérie, ahubwo ngiye kukubaza ngo uyu muhungu arakora iki mu nzu yanjye? Si untahe? Oya, Ndare? Ndara. Si nko kubw'amahirwe make nk'umugabo wahise agaruka wambwiye ngo ndare, akaza ari nkaga saa 5 k'ijoro. Ntabwo cyaza mwana. Se kiba cyabimbwiye. Mbese gahunda zose urazikubwira umuntu? Arabimbwiye. Si urwaye rwagiye kandi ruvunikiye hariya nayobora. Si uburyo uba wazije kandi ubu umugabo wanjye wagowe niwe ugiye kuzisubirisha. Ariko nanjye uzagereza uruzane n'agasipaguru umwereke utuntu mukorera. Sha wenda kuzi n'ubundi icyo ushoboye ni kimwe. Ndetse ntabwo wakuyeho bluetooth mwana. Wapi, reka ibaze nk'ubu ugahita winjira igahita igira ngo connected. Umugabo wanjye ahari. Ngeze naza ubu watinyuka kumbwira nze muri Siko uru rugo kandi ako rwanyu kantu ukaba- nigeze kukabona se. Ngo umukobwa aba afite umu best friend we, noneho akajya kureba nyine uwo mukobwa, noneho yahashyika aka bluetooth k'uwo mukobwa kagahita Gahita kajyaho ngo connected, umukobwa Gahita agahita avuga ati, yumva. "Eh, habaye iwanyu." Kumbi. Ngo rero nawe umugabo wawe azanyica ngo habaye iwanjye, ariko ni n'iwanjye nuko nyine nta mugore usohora umugabo. Oya, Undi n'ubundi ni iwawe. Uzi nk'ubu ngubu agiye agahita akora nk'impanuka. Nibyo uba ushaka? Oya, ibaza apfuye sha. Aya, ahubwo nahita mbaho nabi we. Aya, ahubwo ibaze. Si ubu wantunga. Basi vuga ngo ibaza kwanze yaba agira ngo arakubabaje. Anyanze wankunda. Si ubu turi kumwe ariko nagukunda. Ka gakobwa kawe. Kariya se kaba ari ukujijisha kugira ngo Genda. Hatazagira umenya ko nitera None mu se gare rugo rw'umugabo kakubwire. w'abandi. Reka nkubwire wowe, nubwo nyine tubikurikirana ariko ndabizi ko utamureka ngo unsange, ko ushobora gutekereza ngo Ubizi ute? tubanye ngo nawe ngo wajya ushaka ukuntu ngo nyine ngo ujya n'ahandi n'ahandi. Nizo ubizi ute ko Tugiye ntamureka? agatuza kanjye. Kandi ari wowe nyine turi kumwe, hari undi muntu uri kukwereka hano? Uriya mwana ubakorera urabona azi ibyo kureba agatuza? Ngo sha hari igihe nako njya nkareba rero singashira amatsiko. Ese wari wabona yanamvugishije ngo wenda ngo ufuhe? Uba ureba turiya twiso twako njya nkareba. Reba ukuntu aba ari akamarayika kiyiciriye kari kwihatira ibirayi. Ibaze uzi ko nka tuno dukobwa ari two dutwara abagabo bacu. Mana, wowe agasize mu rugo ukizeye. Kereka numwambika neza, ukamwambika utumini akajya gukurura abagabo. N'ubundi nta nyuma gafite. Si ubundi waretse nk'ubwerekezo nyine n'ubugiye. Aha n'ubundi nawe nibyo nari ngiye kuvuga ngo tugende nitahire. Kamubwire utuboro akora. Crazy, ugiye guteka ibirayi? Ntabwo mbabaje. Biteka mu buhe buryo? Nateganyaga kubiteka nyine nk'imvange zisanzwe, ngashyiramo n'udushyimbo, nkahita no gusa vuba vuba. Imvange oya, kora amafiriti. Okay. Nta kibazo. Tugende. Kwezi bimeze bite? Iriya myenda yari insizemo imvune. Umunsi ko kutajya guteka ukaza kwicara hano? Ariko haracyari kare. Maze kumesa kambe nkonza hafi kagomba ndebe ko amasaha y'icumi. Ngenda bavuye ko bicara aho ngaho se, aho ngaho bicara, ko bicara mu ntebe, bicara aho ngaho. Hari ikintu ushaka kumbwira? Ubwo ibyo kukubwira byo ntibijya bibura kabisa. Ngo ntiwicare hano nimba ushaka ibyo ushaka kumbwira. Aha. Icara aho wari wicaye nta kibazo. Ahubwo ntiwicare hano. Wicare hano. Icara nta kibazo. Kutarimo kumbwira se? Nyine bose buriya hari ikintu utazi. Nyine icyo ngicyo ntazi nicyo nshaka kumenya kimbwira. Umugore wawe hari ibintu ajya akora utazi. Amagambo y'abakozi. Uko nyine mbivuga ukavuga ngo ni amagambo y'abakozi, ariko ndabizi. Nguteze amatwi ngambwira. Gusa ubundi umugore wawe uramwizera? Nguteze amatwi ngambwira imbazo zose. Ikibazo nuko ntabwo nabikubwira ukavuga ngo ni amagambo y'abakozi. Uyu mugore wanjye ndamwizera. Mbwira cyangwa uhaguruka ngaho ugende. Buri mugore wawe uramwizera 100%? Rwose kandi ibintu nanjye kukubwira ukurabura. Crazy, niba udashaka kumbwira ngo urase ku ntego, haguruka ugende. Ngaho reka mbikubwire. Ubwo n'ubundi isaha ku isaha wari buzamwifatire cyangwa ukabyumva no hanze, kandi njyewe ubundi nicyo mba nshinzwe, mba ngomba gutanga amakuru ku gihe, kuko ntabwo urugo rwa bosi wanjye rwarinda rugera mu mahembera mbireba, ngomba kubivuga. Inkuru nyive mu mizi, ubundi mubwire n'ukuntu ibintu byose biba bimeze. Ndabizi n'ubundi uravuga ko ari amagambo y'abakozi, ariko ndabikubwira. Umugore wawe ajya guca inyuma. Ajya anca inyuma? Akuncaho inyuma? Umugore wanjye ko nzi ko atajya avanga, akuncaho inyuma ko ariwe mwirirwa nawe? Bose ntabwo ari njyewe, ariko hari abagabo bajya baza hano iyo bamaze kugenda. Niba ugira ngo ndakubeshya nuko utabimubaza nako ntabwo yabyemera, ariko hari ikintu nzi wakora kandi ukabona ko ibyo ndi kukubwira ari ukuri. Niba mbeshya aka kanya mpite mpfa. Ninsanga atari byo nzahita musubiza iwanyu mu cyaro. Utanamembye rwose. Nushaka uzabanza uce n'ikinyafu nkubite inkoni nyinshi nurangiza umbwire ngo utaha. Ko njye amakuru ndi kuguha nyafitiye igihamya. Icyo kintu nakora ni igiki? Bose niba ushaka kumenya umugore wawe wa nyawe, uzase umwereke ko ugiye nko mu kazi kagutunguye, ubipange uhite umubwira ati ndagiye njye mu kazi, use n'ugenda nyuma gato uzambwira. Bose kandi unyizere, ibintu umubwiye bimaze iminsi bigendana mu mutima. Ari hehe ubu ngubu? Ari muri dushe, ariko bashobora kuba basoje kwitegura. Ntabwo neza nk'ugiye koga sinzajya. Shiri bimeze bite? Sawa. Meze neza. Meze neza. Ese ntabwo muri butege ngo turye? Ese kariya gakobwa kare ko ntazi ibyo kaba karimo, kuko simwamwicaranye agiye yambaye dushe. Cyakoze urasa neza. Thanks. Urasa neza cyane pe. Nuko mbona Izi nzara ese twazihinduye mu minsi iri imbere, dore aho twavuye aho. N'ubundi zapfuye, byaba byiza. Byaba byiza. Nkomeze uteze mu buzima busanzwe. Tuba twararanye se ubizi? Nyine ubwo byutse uteze ntawe ubyumva. Yanabyutse neza. None turi gupanga iki? Gukomeza kugukunda ubuzima bwanjye bwose. Nanjye nibyo narahiriye. Kandi nshima Imana yuko yampaye umugore w'umwizerwa. We, abantu bite koko ibintu burimo urabona ari sawa? Sinakubwiye ko umugabo wanjye mana akiri muri konje, azamara kandi n'igihe kinini pe, mbabarira. Reba nk'igihe cyose tuba twamaranye, siko umugabo afite kuzamara nk'amezi 2 akiri hano. Ubuse ubu yamara amezi 2 umpamagara gutya buri segonda bigakunda. Ibaze utumye amfata. Ngaho reba nk'ubu mpamagaye ari kuyireba. Umva reka nkubwire, kiriya kigabo uba ukimpeza nawe ureba urabizi ko ntamukunda pe, ariko uba uri kumunteza. Umva ngaho sawa reka nkubwire, ubwo ndaza kuza kukuhamagara, ntuzongere kumpamagara aya masaha. Sawa urakoze kunyumva kandi bye, ndagukunda. Sawa. Urigiye se? Reka nabyo ibintu nyine bisanzwe biraho. Okay. Sheri, hari ikintu nshaka kukubwira. Iki? Ndabizi ko gishobora kukubabaza ariko ntubitindeho, sibyo? Ndabizi ndagukunda kandi nshaka kuba ndi kumwe nawe buri munsi. Nibagiwe kukubwira yuko bampamagaye ku kazi barambwira. No, buye be. Ntabwo kuko babizi ko ari buke. Sheri, umva nyumva neza. Nyumva. Ndagukunda, so bizi? Ntabwo byakunda ariko wahakanira. Okay, nimba wahakanira se ubwo urumva ndi. Okay, izi nzara zizakoreshwa n'iki? Urabizi ko nta kazi ufite. Rero ngiye ndagenda ndamara ukwezi. Ntabwo bibaho. Sheri, nta kibazo, tuza tuvugana video call, tuvugane ahantu hose. Ntabwo bibaho ariko sibyo ni ibiki? Ukwezi kose. Ntabwo babizi ko ufite umugore koko. Nta kibazo, mu byumweru 2 nzanza kukureba. Sibyo? Kandi umfashe byibura. Ujye uzajya umbonera akanya. Mbese ubu waretse kugenda wowe bigenda ndagukumbuye. Uramumbuye twararanye. Twararanye, reka njye mu kazi, boss urabizi ko ashobora kunyirukana. Nanyirukana. Kuba twararanye no kuba nyine nkigukumbuye, reka ndagukumbuye. Okay. Reba iminsi yose wamaze udaha. Okay. Ngiye mu byumweru 2 nzanza kukureba. Sibyo? Sibyo? Okay. Kandi genda mu kanya. Aka kanya ahubwo. Akanya gasa. Sheri, humura. Sibyo? Humura kandi njyewe nzakomeza. Sheri, genda babe. Okay. Reka nkubwire. I promise, sibyo? Ikintu. Nzakuzanira ibintu byatanje, ibintu byiza byataje, sibyo? Ibiki bikurenze? Nta bintu bindenze. Sure? Yeah, of course. Okay. Nta kibazo, nzakuzanira iri munsi y'ibyanjye ho gatoya. Aya, Nta kintu kiri munsi yawe. No, okay. Kiri munsi yawe. Narekeje ngo kiri hejuru yawe. Oya, kiri munsi yanjye. Ahubwo wowe ugenda untunganyirize kariya kavarisi, ubundi ngende. Kuko ugiye aka kanya sindabyumva ukuntu ugiye. Chérie, ahubwo ihute. Kandi ari gukiza. Ihute untunganyirize kariya kavarisi. Sinanubwo Nanjye uba unkumbuye. Chérie wanjye, ndagukumbuye, sibyo? Ndagukumbuye kandi mpora ngukumbuye kuko ngukunda, n'ubundi mpora ngukunda, sibyo? Ahubwo kanitunganye. Oya sha, ndagukunda. Ahubwo haguruka, haguruka ugende umerekeze, sibyo? Ngomba naniwe. Chérie rero, humura, mama ngukumbuye, ukumbuye ubuzima bwanjye bwose. Ndagukumbuye. Ngaho genda ujye mu cyumba untunganyirize imyenda, sibyo? Tugenda noneho. Ya, aka kanya nibwo nshaka kugenda. Tuya. Reka ajye kubigukorera. None se uratwara nk'imyenda irenze itatu cyangwa ibiri? Oya, ni nk'itatu cyangwa ibiri, nta kintu natwaye. Murabizi ko mba mfite imyenda y'akazi, niyo mba ngomba gukorana. Sawa, reka nyigutunganyirize. Sawa. Yawe cyangwa umwana wagiye uri ku bwoba uri ku gipangu ukaba utinjira se? Injira mani, cyagiye izo ngutore. Sawa, uritetesha. Sawa, ntarebe ariko nzi ngutore. Urabona sitari kuza kumfata. Twagiye se? Cyagiye mani. Reka nari natinye kwinjira. Kubera iki? Nari nabitinye. Ufite fushesheri se noneho? Umeze gute se? Ndashima Imana. Urahora ukomeye, ngera nsuhuze neza. Ese ubona mba nkagukumbuye wowe? Oya, ntabwo mwana isa nanjye. Cyaze wari unyishe se, ntabwo ubona ko mba Maze we wajya ugira ubwenge mwana. Ese mu kanya Ko gatoya wagira ngo ndagakobwa kibana nibura. Oya, mu kanya gatoya ngo umugabo wanjye ngo ari muri konji ngo y'amezi 2, mu kandi kanya ngo aragiye, nayize ngo uri konyinisha agiye kuza nsange yicaye ahita akubita inkoko. Sha, yanakwica ariko buriya nta mikino agira. None se nta nkumbuye se? Nari ngukumbuye. Ntakumbuye ko twinjira hano se? Oya, Waza buretse umuntu tukabanza tukanaganira se. Nkuba ushaka ibyaha byose aba ari pikupiku gusa. Nese tuganira kuri phone. Oya, ahubwo jya unanitesha uzi ko umfata nk'aho ari we wanshatse mani. Kandi ari wowe wanshatse. Oya, nshaka abagabo. Nanjye nzagushaka tugende wanjye. Oya, wanaburetse se wabaye uretse. Ok, ushaka ko tuganira? Twicara mu ntebe ntareba. Allô? Oui. Boss. Cya gihungu kirahageze ubu tuvugana. Umva nabacunze nibwo kikinjira. Mbabarira wowe ufatireho gusa uhita uhagera. Ubagwe gitumo. Umva nutinda urasanga kimaze kumurya nk'amatura abiri. Umva mbabarira ubanguke ndakwinginga. Ubundi noneho nanjye nyine ukurantamo bishimishije. Sawa. Ishobora kuvuga gake. Ok, tugende mu ntebe. Sawa, bikunze ko muterura. Ibi wabikuye kimwe umugabo wawe amaze muri konji ko kwisi iyo nageze. Narabyibushye. Ibi biro sinzi ahantu wabikuye. Neza ubu sinzi kukubona reka nicaye. Icara gutya. Reka nicara mu ntebe. Umugabo wawe yaragawe sha, usigaye ufite ibiro bitabaho. Reka ntabwo aba ari nkaho uje kubimaramo gusa. Ibaze, sibyo? Reka tuvugishe ukuri, si njye wowe guha ibiceri byose. Se nibumpe ibiceri, njye nta kintu cya danger ngo. Ikihe? Ngo ushaka kuvuga Iki? ngo ziriya boro. Ziriya nyine siyo mpamvu nkunda se? Ntabwo ariyo mpamvu. Ni iyihe? Uzi yaba narashaka. Twari kubana n'ubundi tujya kubana. Ese umugabo wawe ngo Wa musheri wawe kamushyira. Namukatira neza. Ariko shayo ndi kubyumva umuvugana ni ukuri, uri kumubwira ngo pepe ndaryamye ngo cyangwa ngo nagiye ngaha nawe mukazi numva nute. Ese tumaze kuvugana we ntabwo uvugana n'umugabo wawe nanjye nafuye. Wumva ikintu kigishyikamo ukuntu mu mutima wanjye. Kishyika bwoko ye. Tugende mu cyumba. Sinshaka kwita sheri, ahubwo ugiye kukubaza ngo uyu muhungu arakora iki mu nzu yanjye? Umva si itara si byakunze se ubu sinagenda. Itara ndabona ryatse byagenze neza, ubwo turaza gusubira. Sawa, n'ubundi ndabona ryatse. Umva musore, subira inyuma gatoya, ndagusabye icara hariya. Ariko byari itara cyangwa mpamagara yuko bwose. Ko nuticara nshobora guhita nkupfura iyo misatsi yawe kuko uri mu nzu yanjye. Mpamagare polisi yuko natewe n'umujura hano. Ntabwo ndi umujura, wamubwiye ko nari nje gukora itara. Njye ni itara ryonyine ngo ryari ryanze kwaka, nari nje gukora. Nari nagukubitaho na rimwe. Ndaguye ngo icara hariya. Sit. Itara warifungaga wateruye umugore wanjye? Njye nari umugore wawe? Oya, ahubwo we nari ndi kumubwira cyo kunzanira amazi mbanze we. Kamamagare polisi mvuge ko natewe n'igisambo hano, sibyo? Ntabwo ndi umujura mani, mubwire musa ngende kanigendere, ni ukuri kw'Imana ntabwo ngende umujura pe. Urabona nakiba mwana. Mbe ni itara, ni itara, ni itara, ni itara. Icara aho ngaho. Ni itara. Icara aho ngaho. Mumaze igihe kingana iki munca inyuma? Umusabye woroshye nawe reka kubyita uko. Mumaze igihe kingana iki munca inyuma? Kamamagare polisi. Umva se. Okay, mumaze igihe kingana iki uryamana n'umugore wanjye? Ntabwo twe twaryamanye. Nta nubwo tuguca inyuma rega. Wikomeza kuburana ibintu byose wakoraga ejo bundi narabibona. Nuko uyu munsi natekereje kuvuga ngo reka mvangangende mundi mwifatire. Musaba kuryamana nawe ukabyanga. Kumbe iki gicucu cyo uza amafaranga yanjye nagukoye. Uzi ubushyuhe ndarana ndi kumwe nawe. Wari urwaye. Ariko rero ndigendeye ubwo. Oya, uravanwa hano na polisi. Muzi igihe kingana iki uryamana n'umugore wanjye? Ntabwo njya ndyamana n'umugore wawe mwana. Shut the fuck up! Ndakubwiye ngo umaze igihe kingana iki uryamana n'umugore wawe? Urabona njye naba ndyamana n'umugore wawe hano ni n'ubwa mbere mageze. Uzi ko iyi nzu ari ubwa mbere nyikandagiyemo. Nimpamagara polisi uraza kubisobanura neza. Nyamara kandi njye wabimbwira tukaganira nk'umugabo ku mugabo. Okay, musa tuganire nk'umugabo ku mugabo. Okay. Urabona koko njye naguca inyuma ku mugore wawe kugira ngo nunguke iki kandi nanjye mfite umugore wanjye. Kuko abagabo bose baca inyuma abagore babo. Haguruka, icara hariya. Icara hariya ndakubabarira. Si umugore wanjye. Mbwira nanjye mpaguruke nigendere mwana, njyewe n'ubundi nta ribi ryanjye. Ni ukuvuga ngo mva aha ngaha uru rugo nkarusigamo undi mugabo. Ngaho uwo mutwe uri kumwe. Nushaka usandare. Musamani fosho ntabwo nyamuca inyuma. Mamagare Crazy aze avuge ibintu byose, abivuge byose hano. Crazy. Ibaze ko kari agakobwa kagira. Ibaze ko yagira amagambo nyine. Ibaze ko nigeze nizera cyangwa ugire umwizerwa w'umugore wanjye, agira umwizerwa w'umukozi. Mbere n'ubundi ukomeza umwizere. Nabibonye. Hari iminota 30 cyangwa isaha. Do. Tu bagace Okay. bagatabe. Musa. Nta kintu nigeze nkora. Muhamagare. Muhamagare. Oya, ni amakosa ariko wenda umuntu wanambabarira njye ntabwo nabyongera amahane. Ntabwo nari ndi kumwe nawe. Ni amakosa nyine tu Okay. ariko Urabyemera? Nkubwire. Urabyemera ko Nyine. urongora mu mugore wanjye? Nka rimwe ryonyine tu. Do. Wumvishe ameze gute? Nawe Babura urabeshya wavugisha. Ndongera kumva uvuga ijambo na rimwe. Iyo misatsi isa umweru leta nyihindura nk'iyo kanzu wambaye. Mani reka ngusabe imbabazi. Ndakubwiye nzigusabe ngo no mu rwego bwira. rw'umugore wawe mani ntabwo Oya, bizasubira ndimo kukubwira subiza. Wumvishe umugore wanjye ameze gute? Basi Bro, babarira. ndimo kukubaza ngo subiza ikibazo nakubajije. Yaje gukora itara. Umugore wanjye wasanze ameze gute? Nyine umugore wawe mani ariko wanamubabarira musaza. Sibyo wanamubabarira nanjye nkigendera mani. Subiza ikibazo nakubajije. Ameze neza. Uzi ikintu kibabaje? Njyewe maze ukwezi kurenga naryamana n'umugore wanjye. Gana ari nubwo bivuze indwara. Naramukoye. Uzi ukuntu urwitwazo yambwiraga? Ndwaye mu nda ibintu byinshi byataye. Igihe ahora ambwira ngo umva simubabarire nabi bibasi uzajya ubyemera mu muryango wawe Ndwaye noneho uzajya n'umugongo. Muzo wundi wowe waretse nkavugana n'umugabo wanjye. ibaze niba noneho ndi kuvugana nawe. usigaye unsabira umugore wanjye ari njye watanze inkwano. Nyenda kumubwira aceceka ahubwo anagende zibawe nasohoka. Twara umugore wawe nta kibazo. Wambwiye ko ufite umugore, fata umugore wanjye umeze neza nawe wakuryoheye tujye no mutungane. Oya Ntabwo mani nagusa. umva se oya mubabarire mani mubabarire nyine ureke nyine use n'ubyirengagiza nyine tu. Ese Zinga imyenda yawe nonaha. Wambabarira. Mureke mani mubabarire. Zinga imyenda yawe nonaha. Subizi ko ndi imfubyi ko wangiriye mu miryari. Nimba uri Mbese imfubyi mbabarira. suzi aho nyoko na so bagiye. Mbese Iyo umuntu ari mbabarira. imfubyi papa waba yarapfuye, mama waba yarapfuye. Wamubabariye mani. Ntagira nizi Ihangane nivugane mubabare. n'umugabo wanjye ariko rata bebe ndakubwira rata wambabarira. Ibyari sinzi. Mukonde njyewe mukubite. Mbese nahise Nakubwiye ngo kuva nabana nahise na umusaza kutangiye kubigira bibi cyane mani. Fata umugore wawe musohoke muvire mu nzu. Wambabariye. Ariko ni umugore wawe. Fata umugore wawe musohoke muvire mu nzu. Kure byaba byose. Fata umugore wawe, fata umugore wawe nonaha musohoke mu nzu yanjye. Wenda ngiye wansohora ariko si umugore wawe. Cenko genda iwanyu uto. Mwangige umva ukamubwira. Bro, izi Ndagukubita ino ntebe Okay, okay. mwice urumva noneho. Aho Okay, kugira ngo narebe. wicane nanjye. Ngenda sohoka narebe. Sohoka. Genda Ngenda Cenko. sohoka. Sohokana n'umugore wawe. Kandi ari wowe twasezeranye. Sohokana n'umugore wawe. Kandi ari wowe twasezeranye. Wahagurutse Watuviriye mu rugo ubundi wowe kuki waje? Sohokana n'umugore wawe mwana. Sohokana n'umugore wawe. None siko yabyanze musaza, ko yabyanze mwana. Okay, mukubitire hano. Reka nkubwire, sibyo? None reka ngiye nkubwire akantu kamwe ngiye noneho mpamukirwe ngiye nkubwire. Reka nkubwire. Sibyo ubuka tujya gusezerana. Twavuze ko mu byiza no mu bibi no mu rupfu no mu buzima tuzabana. Ujya mbwira ngo no mu bundi buzima uzampitamo basi ubwo wagize ibambe kamwe gusa sinzongera do. Uziho no kuvuga ngo mu bibi no mu byiza. Ngiye gucana inyuma ntabwo biba birimo. Nyine ni satani. Gucana inyuma ni bibi. Nyine ni satani. Ntabwo babikoze, ntabwo wari uryohewe. Oya. Reka nkubwire akantu buriya kababaza. Reka nyine ngufashe, reka ngufashe. Ngufashe iyi ntebe buriya. Nyine ushobora no kuyimena ukazabura aho duhora tugurira. Nyine reka nyine nkubwire. Musoke nanjye n'undi muntu uzabona aho ngaho. Komanyoko.